Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha mwese mwese tugiye kureba ijambo ry'Imana tubona muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 na 29 gusa umutwe w'amagambo ari kuvuga ngo Yesu ahamagara abananiwe n'abaremerewe Pakwirumunani mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye Yesu ashimwe aya n'amagambo Yesu yavuze aya magambo Yesu ayavuga ntabwo irayobewe yuko ari kubwira abantu bagize igihe kirekire bigishwa n'abanyedini b'icyo gihe abafarisayo n'abasadukayo abanditsi n'imirimo n'amatambyi bose bagendaga bagira influence ku bantu kandi byamaze imyaka myinshi bimeze gutyo idini n'abanyedini barifatiye abantu babashyiramo inyigisho z'amategeko ndetse bakanayambara ku gahanga cyane cyane nk'abo bafarisayo bakambara amategeko y'Imana ku gahanga kugira ngo berekane yuko amategeko y'Imana bayubahiriza harimo n'isabato nyine birumvikana berekana mbese ko ari abantu b'intungane kandi bagategeka abantu bose nabo kutunganya amategeko noneho Yesu ahubwo yasuzuma abo bafarisayo n'abo bandi b'abanyedini akavuga ati kuki mwikoreza abantu imitwaro namwe ubwanyu mutabasha gukoza mu rutoki kuki mwikoreza abantu ibyabananiye kuki mwigisha abantu gukora ibyo namwe mutabasha gukora kuki uko mudakiranukira Imana mukamwirwa mwigisha abantu noneho Yesu rero yaje mu gihe abantu bamaze kuruha no kuremererwa no kunanirwa baje mu gihe inyigisho z'abanyamadini zimaze kuremera cyane zitsikamira cyane abantu kuko abantu bavuga bati turi kwigishwa ibintu binakomeye abona ababyigisha bo bwabo nabo bakaba batabishoboye ariko bari mu kubitsindagira mu bantu ngo bikorwe byanze bikunze ariko Yesu hano hepfo ariko nageze avuga ngo kuko kunkorera jyewe ntibiruhije yakabwiye abantu ati bari kubagerekaho imitwaro iremereye nabo badashobora gukoza n'urutoki ariko ndabona ko munaniwe nimuze munsange baruhure jyewe kuko ibyanjye kunkorera ntabwo kuruhije ntabwo ndi bubagerekaho imitwaro aho ndabafasha gutwara iyo mitwaro kuko Yesu aravuga ngo munyikoreze amaganya yanyu yose kuko mwita kuri mwe mu by'ukuri imitwaro yacu ni Yesu yifata ariko abafarisayo bafataga imitwaro yose bakayironda ku bantu noneho Yesu aravuga ati rero mwese abarushye n'abaremerewe mwese abamaze ku abari bageze ahantu mwumva murushye munaremerewe n'inyigisho z'abafarisayo n'aba banyedini
ibintu babapakiyemo kandi badashobora gukora na ubwabo mwese mwese abarushye hatasigaye n'umwe mwese nyaboneka mwese abajya guhaha abajyaga gukora business n'izi mwese ndabizi murarushye mwese mwese abari gutambuka muri ayo mayira hirya no hino mwese abarushye n'abaremerewe mwese nimuze mu nsange ndabaruhura Yesu avuga ati nimungeraho jyewe ndabigisha ku buryo mwumva buruhutse ntabwo bashyiraho imitwaro ibaremereye cyane aho ndababwira amagambo aburutsa cyangwa se abaruhura mu mitima muze mu nsange mwese kandi hatabuzemo n'umwe mwese abarushye n'abaremerewe ubundi umuntu aruha ariko yagenze cyane ahantu harehare kandi yenda anihuta uwo muntu umeze gutyo akenshi usanga yararushye abaremerewe ushobora kuba wikoreye umutwaro w'ibiro byinshi biruta ibyawe cyangwa se iyo ufite urugendo ugomba kugenda ahantu harehare nubwo waba wikoreye umutwaro w'ibiro bikeya uko ugenda igihe kirekire bya biro bikeya wikoreye byatangiye ari bike bigenda bisa nk'ibyiyongera ku mutwe wawe ukumva byabaye byinshi kuko urugendo rwabaye rurerure ariko Yesu avuga ati mwese abarushye mwese abaremerewe nimuze mu nsange kandi ntabwo yavuze ngo nimuze gusa yavuga ati nimuze mbese icyerekezo ni jyewe ariko kandi si ukuza gusa ahubwo muze mungereho hari abantu baza kuri Yesu ariko ntibamusange hari abantu basa nk'abari kuza kuri Yesu ariko ntibamugereho Yesu ari kuvuga ati nimuze hanyuma kandi munsange munsange aho ndi mungereho munkoreho mbese mushike kuri jye hari abantu benshi hari na Yesu yiza kubwira ati ntabwo uri kureba ubwami bw'Imana hari abantu bari hafi y'ubwami bw'Imana ariko batabwinjiyemo Yesu yabwiye umuntu ati ntabwo uri kureba ubwami bw'Imana rero yamusobanuye byinshi ahubwo uri ukuntu atagikora ibyaha ibi n'ibi atagira gute Yesu amutega amatwi aravuga ati ntabwo uri kureba ubwami bw'Imana ariko nawe akamubwira ati nibyo koko uragerageza ariko ntabwo urinjira mu bwami bw'Imana uyu Yesu arimo kuvuga hano ngo nimuze ariko mungereho nimuze mukerekeza kuko nicyo nigiyewe muri kuza mushaka ariko mwigarukira mu nzira muze mu nsange muze mungereho muze mungereho muze mu nsange ndabaruhura mwemere kuba abagaragu banjye kwemera ko umugaragu wa Yesu ni byiza cyane uretse gutuba abagaragu b'abandi cyangwa se gutuba abagaragu b'ibindi Yesu ari kuvuga ati mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho murebe uko meze mbese murebe imico yanjye murebe ukuntu yarabisobanuye munsi tumwigireho iki rero yarabisobanuye avuga ngo kuko ndi umugwaneza tugomba kwigira kuri Yesu ko ari umugwaneza dukwiye kuba abagwaneza dukwiye kuba abantu bagwa neza abantu bakureba bakabona uri umuntu ugwa neza abantu bagwa neza muri iyi si si benshi cyane ariko ndifuza ko mwene data waba nawe mu bantu bagwa neza kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima Yesu aroheje mu mutima ntagoranye nta kanga abantu nta suzugura abantu ntiyuka abantu inabi ntabwira abantu nabi ntabakandagiraho Yesu aroheje mu mutima kandi avuze ati mwemere kuba abagaragu banjye tegereza kuba umugaragu w'umugwaneza ukaba umugaragu w'umuntu woroheje mu mutima urumva utaba utomboye shobuja mwiza uzi badatabuje benshi ukuntu bameze akenshi si abagwaneza akenshi ntabwo boroheje mu mutima ni abantu bishyira hejuru bikakaza batera abantu ubwoba ariko Yesu ari kuvuga ati ndi umugwaneza kandi uroheje mu mutima Yesu akomeza akavuga ati nanga muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu nimuza rero mukangiraho muzagira uburuhukiro mu mitima yanyu nta handi wabona uburuhukiro mu mutima uretse kuri Yesu ngo najyaga ajya ku iriba ry'isi mfite inyota nyinshi cyane
najya kunywa amazi agakamubwo nuko nkayobora nkiheba ngo none ni Yesu umpaza wenyine nta rindi zina nemera ngo Yesu mbese Yesu niwe mwuzuro Yesu niwe utuma umuntu anyurwa mu mutima Yesu niwe mbese uyu mugezeho wumva niwe turuhukiraho kumva ugeze ku muntu uruhukiraho kumva koko bibaye byo Yesu nuvuga ngo iyo mugezeho wumva ufite uruhukiro mu mutima wumva umutima uruhutse waje uhangayitse waje byagukomeranye waje nta mahoro ufite mu mutima waje ufite ubwoba waje urakaye waje wumva wanze abantu bose waje wumva n'isi wayanze waje wumva ushobora no kwiyagura kubera ibibazo byakurenze waje wumva nta cyerekezo ugifite cy'ubuzima waje wumva ibintu byagucikiye hejuru ariko ngo wigeze kuri Yesu ngo usanga ariwe utanga uruhukiro mu mutima. Iri ni ijambo ryiza cyane. Nawe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Mwene Data, niba ushaka kugira uburuhukiro mu mutima wawe, za kuri Yesu. Ahandi hose ni ku musenyi. Kuri Yesu honyine niho uruhukira ukumva ugize amahoro mu mutima. Ushobora gutunga amafaranga menshi ariko nta mahoro ufite mu mutima. Ushobora kuba ufite umwanya w'icyubahiro ariko nta mahoro ufite mu mutima. Ushobora kuba ufite ibintu byinshi abantu birirwa birukanka muri iyi si banabibuze benshi ariko ukaba ubifite ariko nta mahoro ufite mu mutima. Ariko amahoro mu mutima iyo uyafite uba ufite byose. Kuko akenshi iyo dushaka ibintu, iyo dushaka amafaranga, iyo dushaka akazi keza, iyo dushaka amadiplome yo hejuru, iyo dushaka icyubahiro, bigatuma dushaka kuba twagira amahoro mu mitima. Ariko niyo ubibonye ibyo ngibyo umaze kuvuga, nabwo wumva nta mahoro mu mutima ufite, keretse gusa iyo wasosiyemo Yesu. Yesu niwe wenyine, niwe uvuga ngo muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Arangiza avuga ati, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Gukorera Yesu ntabwo biruhije, kuko ntakureka ngo ukore wenyine, aragufasha, murafatanya, ndetse ibikomeye akabikora mu mwanya wawe. Kandi Yesu yavuze ngo ndi kumwe nawe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ntagihe uzakora wenyine, niba warahisemo kujya mu ruhande rwa Yesu, uzajya ubona bimwe Yesu yabigukoreye. Kunkora ntabwo kuruhije, kandi n'umutwaro wanjye nturemereye. Ya mategeko y'abafarisayo bagerekaga ku bantu, bya bintu bikomeye bagerekaga ku bantu ngo babikurikize byanze bikunze, kandi nabo ubwabo batabishoboye. Ibyo byose mu kuvuga ngo kunkora ntabwo kuruhije, kuko kunkora kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Yesu ari kuvuga ati, va ku giti dore umuntu, va muri ibi ngibi by'amategeko rudaca yabananiye nabo, ngwino mu gakiza kabonerwa mu kunyizera. Ubwo ni Yesu uvuga nyine, va mu nyigisho z'abafarisayo, ngwino mu nyigisho z'agakiza, va mu mategeko yananiye abantu, ngwino mu gakiza kabonerwa mu maraso ya Yesu. Yesu ari kuvuga ngo kunkora ntabwo kuruhije n'umutwaro wanjye ntabwo uremereye. Ntabwo ndi bubagerekaho ibintu by'abafarisayo babapakiyemo, ahubwo ni muza ndabasobanurira neza uburyo mwakwitwara mukabona agakiza k'Imana, kuko umutwaro wanjye ntabwo uremereye, ni ukunyizera gusa, ibisigaye ni ibyanjye. Iyo wizeye umwami Yesu ukamwakira mu mutima wawe, Yesu niwe uba responsable y'ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe, wowe uruhare rwawe ni ukumwakira mu mutima wawe, ni ukumwizera nk'umwami n'umukiza, ukamusaba imbabazi z'ibyaha byawe byose, ukemera umurimo yakoze ku musaraba i Gorogota. Iyo ubyemeye gutyo, icyo gihe bandika mu gitabo cy'ubugingo, usigaye Yesu afata ansharije. Yesu niwe wishingira urugendo utangiye, kuko n'ubundi urugendo uba utangiye ntabwo rushobora atari Yesu ukujyanye. Kuko Yesu ari kuvuga ngo ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, ninjye nzira. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kumwakira aguhindukira inzira, kandi azakugeza nyine aho ugomba kujya, hari ahantu heza twese dushaka kuzagera hose, twese ho mu ijuru. Imana ibahe imigisha kubwira ijambo. Tugiye gusenga Imana, tusabe Yesu kugira ngo koko aruhure abantu bararushye. Isi iragoye. Ahangaha nashaka kwerekana ukuntu byari bimeze kiriya gihe,
agushatse washiramo nibindi hari abantu baruhijwe n'ubuzima hari abantu bahangayitse hari abantu badatuje hari abantu mbese ibintu bisa nk'ibyacikiyeho ariko Yesu arimo kuvuga ngo nimuze abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura mwemere ko abagaragu banjye munyigireho kandi ndumugwa neza kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko umuntu utaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye mwami Yesu ndetse ubwoko bwawe ubwo ijambo ryawe muri aka kanya ni wowe uzi uko waruhijwe nabo ubwabo barabizi mubiziranyeho abo ubona barushye baremerewe mwami Yesu urabaza mu ngabo nabo bariyizi kuko umuntu amenye nanone ibye ndakwiza kugira ngo iri jambo arimo kuryumva umuntu wese uri kumvira ijambo akaba arushye kandi akaba aremerewe ndagusabye Yesu ngo umutabare muri aka kanya umwereke uburuhukiro nyakuri ko ari wowe ndagusabye mwami Yesu kugira ngo utabare umuntu wese uri kumvira ijambo utabare umuntu wese uri kugutabaza utabare umuntu wese urushye kandi uremerewe abafite imitima iremerewe muri aka kanya n'ibintu bitandukanye byo muri iyi si mwami Yesu ndabasabye kugira ngo muri aka kanya iri jambo ribafashe kandi nawe unyuze muri iri jambo ufashe aba bantu bose bagukeneye abarushye n'abaremerewe bose baze muri aka kanya maze ubaruhure byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si